Ako sio ninje. Oyira mutwe wose wanje. Mutwe ungana kuri ubu kweri. Ubu kweri. Urukuntu ngo kera mbere ubundi kwa motari bajyaga batwara abagenzi noneho ngo bagira kwirimba gahita mbwira ngo ntaha hariye abamotari bagifite ubwoba amafaranga bagifite ibintu by'ubutesi mu muhanda agahita yirukanka none abajene ngo bararakaye Brenda uri kuvuga ariko kukubwira ngo mu byo uzongeremo nako ngako kwitanga byo urabizi niyo haza umwoto waka byose nabikora tu ariko mu byo usanzwe ushyiramo naka nyine So mu byo usanzwe uzishyiramo naka kwitanga byo urabizi niyo haza umwoto waka akutazi ndatandukanye nge ndishyashyangira ishyaka ni wowe nashakaga urankwiye ntakabuza bebe wanjye yeah ongera ritime shyiramo kime yeah Brenda, uri kuvuga ariko kukubwira ngo mu byo uzongeremo nako ngako. Kwitanga byo urabizi. Yego. Niyo haza umwoto waka byose nabikora tu. Ariko mu byo usanzwe ushyiramo naka nyine. Harakamwe. Mutazi tu. Walaye. Direct. Tunaritorane ngo kumbe bro. Kwaya. Ngo kumbe walaye. Hano hano mayiruka design atarize. Twebwe amafaranga. Ndubanga uri cyo. Kibazo. Kuchiyingi ya no mudada mwayigeze gutya hano hari mu mwanya hagati gutyo uragira ngo tuyifatanye ni yawe ego ndaje ari ukuntu byabaga bigaragara ko nta mupaka urimo eh uragira ngo dutuye walaye hano no no nisanje atari turite urasa neza asante sa urasa neza kandi nabikakatifu Ari kwicara no no naburi munyire Ora to narite yagiye no muri cinema bankire mono video ya tonalite video yambi afite filme bita ngo inkuru series inkuru series aba yitwa bikakatifu yego suheruka tonalite hana afite imisatsi ameze neza ameze neza mbabarura munkire mo video ya tonalite hano bikakatifu kase ninge mugiye gushye ubone nge aka turebe nimba tari mu turore ngo shyira mu turore ikintu kinini wagikwirwamo gutya nyabazungu ntumuje gushyira muri iminati Ngo na dushushya. Baba bomba afite nimero zawo. Murari minati. Eh? Alaye kandi ndabaha story yanye nibyo bintu rasekura. Aho bayidukubita, gidukubita. Dore ukuntu ngo kera mbere ubundi kwano kwa motari bajyaga batwara abagenzi. Yego. Noneho ngo bagira kwirimba gahita mbwira ngo ntaha hariye. Aho motari bagifite ubwoba amafaranga bagifite ibintu by'ubutesi mu muhanda. Agahita yirukanka. None abajene ngo bararakaye. Ngo sigaye kugeza ku hantu niho habana kanye cyangwa kwirimbi. Wambwira ngo bacu ngo ni hariye. Ati mwebwe ntarwo mukodesha. Bajya banatubwira ngo iwanyu mugira menshi tujyana ubwiyereswa nkarage Ujye kubanga uri umuzimu gitahakare gitahakare Nisaba cyane Iriya video ya bikakatifu Ariko nimba hano bitaba byagoranye bayishyizemo na hariya Tukavuga irimo hariya ko byose byose ari kimwe n'abantu bagomba kwirebaho Tunete yagize gutya kugira ngo uri kumwe yabikuye Ariko we burya mbasa neza muri televiziyo Ubona abantu bacu baranduzi Bagushyiremo wenyine turebe Mumeze mute. Ndasuhuza Mariam wo kumudugudu. Chawa lai kabisa. Eh ni Kigali tu. Yeah, that is me. Bo. Tonalite. Tonalite. Biza kugura ko tonalite dofte vibe. Batiji nyine ati Ari ge twabaye twagize igihe. Akenshi ariko bituruka ku nama z'abantu. Ngombwa ibintu ngo bisaba ngo kubaseriye. Ariko probleme ni twitiranya kubaseriye, kubaseriye no kurakara, ngo no kutavuga. Buri umuntu wese aba ari seriye mu kazi ke? Yego. Nase ndabaseriye nk'umuntu ushinzwe umutekano. Ushinzwe umutekano ntabwo ngomba kuba kubasekana. Ariko si nk'umukomediye yabaseriye gute yabaseriye atuje. Nk'umuhanzi arabaseriye sitavuga. Oya niba ufite impano y'umuntu wabaseriye ku munwa. Musa kupita da kuba wese urangizwa ni yahe. Kumuna kuranguriye ibintu bikazantuze. Mbasa banzaniye gutya igihe boro cya kontineri yuzuye amagambo. Mwanyuro ba mutoya uka.
Nuno anagaramye gutya muri foteye. Muri foteye. Nkuko nari bivuze tunarita iruka none muri tuzaniye indirimbo ariko none uhya tuzaniye filime nshyashya yitwa inkuru series ni filime imaze kugira episode zingahe ni yitwa turi kuya kabiri reka tubigane nabyo tutari serie baraza kubyumva kugira ah ingora munaringiye urarengise nkugira mu mwana oya uyu na aha cyakintu wakigeze imeri minute direct voilà uyu bari madamu wawe uyu ari madamu kiriya gishacho ukakiguguna Ako si uninge. Oya ramutwe bose wanje. Mutwungana kuri ubukweri. Ubukweri. Eh, walaye. Ubufite umutwe umezuko. Ni mugire mu turimo ari we buriyo. Kibazo umujere agiye. Eh wewe. Uzuko yangu rubombo, wajya muri bombo yaro ripop. Eh. Ariko hano ukisi ari ibintu dupfa. Ese ibintu dupfa ni sibogeyo. Uburyo mumfata. Mutwe mukabugira kuri ndumpombanyije. Batabwo kunaje meze babuni urampubiye nkubita iherena eh mani bon ntago babyoroshya akora hari urukundo umuntu abafite mu bintu rewe umusatsi tonalite yarafite ameze neza yarashite umusatsi arimo amahora ariko akavuga ati bitewe na content tushaka kuzana ngo bakoshe umusatsi giyewe ntago nawufataga nk'umurimbo cyangwa iki nawufataga nka uniform Yego. Rero nka hantu wenda ukora ku kazi kamwe na kandi biba byoroshye guhindura uniform. Umuntu ashyizeho indi uniform yindi kandi itambuza ku gukora imiziki. Nzajya mbaterekera amakagofero mbakubite imiziki mugira ngo murapfuye. Uzi utarasarambuka after few days ukiruka. Ibyana twaje byifata byose ubu bitoza yoga. Ngo gufata game uniform ira sometime wigira ikimara eh fera ngo fere uncheche system fera kutita ndakwica uze murangizwa ni ayo rwese ko wenda ari ibintu mbashyira mu bitoya bike bige no nta rwo je ne sweep normal no yeah iyi horror series ikabisa ni Na yeah. Ni filime ivuga ku biki? Na magambo tu. Ngarumuje ngo ajye gasinda. Ngo yamara gusinda ka akajya vuba ngo ufite imbunda ari kugira ngo akanga abaturage. Bajyangire imbunda. Nimwe baza kumwegera rero kumbwira bati nzego za mwegera ati ibintu uvuga iby'imbunda. Cyangwa isa hinse asinduka ravuga ati boza se fandi. Uko ubona tera magambo. Atwe rero hano mu nkuru hano mu nkuru twifitiye nk'amagambo ariko hano ikintu bazabonamo mu nkuru series harimo ibintu bigeze muri bitatu harimo ikintu cyo kurwanya harimo gender balance harimo gender balance akaza n'ibintu byo kurwanya ihohoterwa akaza n'ikintu cyo kubikibidukikije cyo kubidukikije environment yeah environment protection yeah Yeah. None se environment ko ndeba izabirimo kandi mbono uyimereye nabi bigishoke wabimaze. Oya burani mu buryo bwa ntuze ntago uzi ikintu twita kiro twita imfasha nyigisho. Ekada. Ecology, ecosystem. Ecosystem, ecology. Buriya iyo ufashe igice cyukacugumisha mu murima ubu uri kwica uruhererekanye rw'imibereho. Niba ikintu kiribwa kirye. Kuko nawe bizageraho bikurye. Ugaruke ubimereremo. Wallahi. Direct. Ariko ifilimi kubeye kubere kiri gutangira hari rwe bitarasobanukamo ariko gakigake cyaye ifilimi ndakubwiye nge nakunze kunoneho ugaragaza ubuzima nkaha ngaha nkuko nkawe bikaka uyu mugabo ufite dread wari kumukura he oya cyari kuba bigoye eh ngo ye uya ndebere uwo mugabo ufite cyana uko gihe hari umugabo nashakaga nge nari mufite mu mutwe nari namugerageje bwa mbere mushyiremo ikigofero nkine nk'abari yabandi bafite dread bagashyiramo ikigofero ku munwa mwabona wapi ntago biri guhura ntago biri kakatifu shaka eh nkuko biti yahe gipara ndavuga nti je suis très bien nibi nashakaga kabisa ugireba jeans comedy uri yitabira jeans comedy ni njye nyinzi reba
Ni nkiwuhe murongo bagukubwiyemo hariya ukagukoma? Imyinshi ntago igisetsa umuntu wasekeje numwe. Umujene yaraje ahagara imbere yacu aratubwira. Ngo bamaze kunyishyura. Ngo ariko gukina ngo kibayeho ngo agapapuro nafite yo burage nakabuze. Ngo tujye inama. Mbasetse iki? Yeah, waru hari icyo gihe. Ngo mbasetse iki? Iyo kintu cyangaraguye rega buri bintu bisekeje ko byinshi mba narabyumvise cyangwa tutsaga turabiganya n'abajene ntabwo binsetsa. Yego. Nge mbashaka noneho nk'umuntu wakotoye abandi batari guseka. Nge mba napfuye nasetse nagagaye. Uzi ko rumaje gusetsa abantu. Noneho ngo papa ngo araza. Ngo agiye kuzamura inkokora ngo nkubite ngo ayikubita mama. Abandi bo nta kintu kibabwira ariko gye biransetsa. Nonsetswa niki? Setswa nuko papa si yarafite intego yarafite yo gusetsa abantu. None akavuga ibintu bidasekeje. Ikintu kisetsa ni ubwo uramutarama. Ibyo bintu ndamuseka. Fite kubona seka brage yuwari wetseka. Yes. Nisa cyane. Tonali tari mu bajene bagerageza ibintu byinshi bigiye bitandukanye kandi ugasanga ibyo akora byose arabikora kuri level nziza. Ahubwo wenda agashaka iterambere ryihuta cyane niyo mpamvu agerageza ibintu byinshi. Imizi yagendaga neza kukubita imizi kimyiza tunarite mu bahanzi bandika neza ndugu yangu uwavuga imvune z'abahanzi it's a remix shawalai rwagarira maje bora vuga mu nyuma ngo gusa ntiwagira icyo ukora utavunitse ngo uzitwe chef ariko musaza rider kuvunika ntabwo ari ukwiyahura ari ukuntu ushobora kugira imiziki imeze neza nabi yari imeze neza but inkamuni bisaza ikaba ari hatari ugusanga uri kubeshya abantu yego ariko nibura filime yo hari icyo bizatanga se filime hari agakuru wahakuye filime harimo amakuru menshi cyane yego ku buryo icyizere cyo muri filime biba bishoboka of course yego ubusanga abantu benshi batangiye sinema cyangwa batangiye filime yabo bagira ikibazo cy'abakinnyi kubera yuko abakinnyi benshi ubusanga hari abantu badashaka guhera hasi ni hafi ya bose akavuga ngo ngiye ngomba kujya gukina muri bamenya muri papa sava ukagira ngo buriya imyaka abantu benshi bakunze kugira ni uwo wabajije mbere uwo wabajije akakwangira bwa mbere buriya na nimero tuyihorera atazabona bigize ukuntu bikunda ugasanga ari gukurabura ngo iki uhita ushaka abandi afazari wawe turiwe undi muntu utazi akaba ariwe muvugana buri ukwandikiye bushyashya abatandukanye n'umuntu wawe wandikiye bwa mbere akakwangira ubwo we muri inkuru series abakinnyi bose baruzuye cyangwa nawe urahura n'ikibazo cyo kubona bamwe mu bakinnyi hari abari kuburamo umuntu yagiye yandikira ugasanga nyine hari cyane cyane abakobwa bakunze kugorana abajene barashyushye abasore barashyushye ubu muraburukiye abakobwa b'abajene bafite ubushyuhe wize kurya igishe cyo muri kaminuza twebwe bacu ni nyamashiki ni nyuma cyo cyakabiza uretse mabarira ino video niba bikunda bayishyira muri abantu bayirebe neza ariko n'utari kuyibona mana muhunga kugurira igisheke esha iwanyu ni nyamasheke kabisa twebwe turabihinga turabihinga natwe tugira ibisheke bitatangurwa n'ibi tugira igisheke bita sukarafu reba mwana reba dore ukuntu akigugunda subiza inyuma gato muhunga arya igisheke ukagira ngo ntajye ukagira ngo ubunyobwa ari gutamira urumva ndi umushonnyi wagira ngo ariko abantu bari ukuntu ngo bigira n'iki imiziki umuntu azayibavanira wayishyira ahandi urabiteganya yego ndabiteganya ahubwo se imiziki kubera ko ariyo abantu n'ubundi bari baramenyereye kuri cano wazafasha ahubwo ikibazo iriya sheni ni uruganda ni ukushaka isoko rishyashya kandi ufite irindi iriya sheni iri monetize irasanzwe kujya gutangira indi sheni ni ubusazi kubera ngo abantu kandi abantu those people bano bantu usanga bakubwira ngo urarenze ku mano gukora umuziki wonyine ngo wowe wacu niyo uraburije niwe wongera kukureba akajya avuga ngo ngewe ndimo ngo mukaritas ku nasiga yasa so ikiza ni ukureba ibitekerezo by'abantu ariko kizimo nuko nawe ufite umutwe niyo mpamvu uriya umutwe uba hejuru y'ibindi bice by'umubiri umutwe uratekereza ufata ibitekerezo byawe nawe ukabiyungura ukarebaho umuhuriza iyo nta kubangamira undi ni sawa cyane ubu nshakira indirimbo tonaliti yahereyeho sinzi nimba ariyo wahereyeho yitwa betago baza ari nk'iya kabiri cyangwa iya gatatu betago niyo nakoze kwa dumba yonyine
niyo wakoze kwa Dumba yonyine ubu yindebera ariko ngifite vibe nkundi yo ari ku vibinga ni nayo turi busorezeho nuko ngo ubu ngubu ugiye gushira imbaraga nyinshi muri filime buri beta go irusha vibe atari sana dukore hatari sana I'm going to go to the house. Bose ntabwo bajyamo
Oya nge narabikunze iki gitekerezo ahubwo ikintu ngomba kubwira abantu nuko bagushyigikira bagagenda kuri YouTube ya YouTube channel yawe tonalite muzunga tonalite bagashaka filme yawe yitwa inkuru series kabisa mubikore nkabikorera tonalite direct yabakubise imiziki yabakubise ibiganiro murabikunda ubu ngubu yabakubise filme rero kandi ni filme isekeje urebe ukumva kabisa uri kwiga kandi uri no kwishimira ngo ngiye ntagire n'umuntu uzongera uzajya mbona ngo nk'umuhanzi ngo nk'umukinnyi wa filme ngo comedian ngo musizi iki com entertainer yeah entertainer agenda umunyempano ntaki ntakeje nimwe nifungiyemo kabisa ni fresh byatari giranwe n'amasaha yagiye n'ukuvuga ariko tonalite yitwa muzonga tonalite n'umuri kuri YouTube amen no kuri Instagram n'andi yagiye atandukanye reka dukubite hatari sana ari nayo ndirimo dusoreje twebwira n'ubwo turibongere kuvuga ngo reka tuvibing tubasigiremo hatari sana na tonalite natwe tuyikubita kubera yuko ni kuwa kabiri kandi twebwe tubatumeze nk'abatabeza